Yesu nashimwe cyane inshuti zanjye mwebwe mudukurikira ku Muzasp TV, nongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amahoro y'Imana no gufashwa n'Umwuka Wera bibane namwe. Haciye iminsi myinshi cyane tutabona umwanya wo kuganira ku ijambo ry'Imana, ariko uyu munsi wa none nongeye kugaruka kubabwira ijambo ryiza ry'Imana, Imana yashyize ku mutima wanjye, Imana ishimwe cyane. Rero ndabashuje mwese mwebwe mwakoze subscribe, mwe mwakoze like, mwe munashyiraho comment ku biganiro dukora. Imana ijye ibaha umugisha mwinshi cyane, turabakunda cyane kandi nishimiye kongera kubana namwe muri uyu mwaka wa 2024, kandi dushima n'Imana yadutambukije 2023. Ntabwo byari byoroshye, twahuye n'ibisubizo, duhura n'ibibazo, duhura n'ibigeragezo, twahuye n'intambara nyinshi, ariko Imana ibana natwe iraturinda. Habaye intambara nyinshi, habaye amakuba menshi, habaye ibyago byinshi, ariko Imana yaraturinze, turiho turi bazima. Si uko twasenze birenze uko abandi basenze, si uko twakiranutse birenze uko abandi bakiranutse, ahubwo ni ubuntu bw'Imana twagiriwe. Rero bityo reka tubanze twiragize Imana, tuyereke umwanya tugiye kwinjiramo w'ijambo ryera. Ntabwo ari ryo tugiye gusengera kuko rihora ryera, ahubwo ngiye gusengera imitima yacu igiye kumva ijambo ry'Imana. Kandi mwebwe mwese mudukurikirana, Imana ijye ibaha umugisha mwinshi cyane, kandi mu gihe cy'ibibazo, mu gihe cy'amakuba, Imana ijye ibana namwe, kuko Bibiliya iravuga ngo hamwe n'ibitugerageza, hamwe n'intambara tunyuramo, byose Uwiteka ajya aca akanzu mu bitugerageza byose. Rero mu bigeragezo umuntu wese yaba ari kunyuramo, cyane ko ntabwo biba byoroshye iyo abantu bari kuva mu kwezi kumwe byonyine bajya mu kundi. Ejo bundi nibwo nafashe akantu ngatekerezaho cyane, iyo abantu umwaka wenda kurangira, abantu bapfa cyane kandi abantu bakanasenga cyane. Ni ibintu biba biri kuba cyane, abantu nibwo basenga cyane ngo turashaka kumenya iby'uyu mwaka, ntibaryame ntibasinzire. Ubwo akagera barara mu nzu zabo basenga, akajya barara mu byumba basenga, akajya barara mu rusengero basenga, akajya barara mu misozi basenga, akajya barara mu butare basenga, ahantu hose abantu bakamuzi mu gusenga cyane mu mpera z'umwaka. Noneho naravuze ati kuki abantu bakunda gusenga cyane mu gihe cy'uko umwaka urangiye, ni ukubera iki? Noneho nsanga abantu benshi ubwo bafite ikibazo cy'uko bashobora gupfa umwaka utarangiye. Noneho abandi baravuga ati dushaka kumenya iby'uriya mwaka, ariko Yesu we avugana natwe yavuze ngo musengeshe umwuka iteka kandi musenge ubudasiba. Ntabwo avuze ngo dusenge mu kwa 12 cyane gusa, ntabwo avuze ngo mu kwa 12 uri twiha Imana, ntabwo bivuga ngo mu kwa 12 aba aribwo musenga cyane, aba aribwo mwiriza cyane, aba aribwo mukora imirimo y'Imana cyane, aba aribwo muba mu rusengero cyane. Kuko mu gihe cyo gusoza umwaka, abantu benshi n'udakijijwe, n'utazi Imana, cyangwa se n'uyumva mu makuru, n'udashaka kumenya imigambi yayo, hari igihe 90% ajya kurara mu nzu y'Imana n'akara mu rusengero, akazongera gusubirayo icyo gihe ku yindi Noheli, akaba aribwo azasubira mu rusengero cyangwa ku bundi bunani. Rero Imana itugirire neza cyane, tujye duhora dusenga ubudasiba, ntitugasenge tugendeye ku minsi. Ni nk'abantu basenga mu bicuku bya nijoro, umuntu Imana ishobora kumubyutsa saa 8 cyangwa saa 7, saa 6, ntasenga, arategereza saa 7, saa 9, ngo saa 9 nitagera ntabwo ari busenge, ngo arabanza ategereze ya saha igere. Ntabwo dusenga amasaha, ntabwo dusenga iminsi, ntabwo dusenga amezi, ahubwo dusenga igihe cyo cyose. Rero uyu munsi nazanye ijambo ry'Imana, ndetse na ntego ivuga ngo Uwiteka yongere acana itara ry'abantu be. Uyu mwaka turimo wa 2024, Imana icana itara rihore ryaka, itara ry'Imana rihore ryaka, umuriro w'Imana uhore waka muri wowe, ubuntu bw'Imana buhore muri wowe, uko bwije n'uko bukeye uhore ugendana n'Imana kandi uhore uvugana n'Imana. Itara ry'Imana rigomye ryake ku buzima bwawe, itara ry'Imana ryake mu rugo rwawe, itara ry'Imana ryake mu kazi kawe, itara ry'Imana ryaka aho usengera, itara ry'Imana ryaka aho wirirwa, itara ry'Imana ryake aho ucumbitse, aho ubarizwa, itara ry'Imana ryake aho ariho hose, aho ariho hose. Itara ry'Imana ryongere ryake ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Mana, turagushimiye cyane ko waturinze tukaba turi bazima,
uturinda umujinya wa Satani, uturinda ibitego bya nijoro. Warakoze kubana natwe, warakoze kuturinda. Tugushimiye umwaka wadukandagijemo, tugushimiye ubuntu bwawe n'umurariko wawe mwiza. Uyu mwanya rero turasenze cyane ngo amahoro yawe utanga abane natwe, ibihe byiza bibane natwe mu ijambo tugiye kuvuga, kandi umuntu wese ugiye kumva ijambo ryawe rigira aho rimukura, rigire n'aho rimugeza. Tuve mu bwiza tujya mu bundi kubw'umugambi wawe mwiza. Nyemerera njye ugiye kurivuga ntaba ari njye, ahubwo mvuga mvugishijwe nawe. Ntacyo nabona nabwira ubwoko bwawe, ariko nuvuga ndavuga kuko ndi igikoresho cyawe. Ngaho rero reka umuntu wese ugiye kumva ijambo ryawe turyinjiye mu gutwi kumwe ngo risohokere mu kundi, ahubwo rigere ku ndiba y'umutima, kandi rikora ibyo rigomba gukora. Tubisabye tubyize mu izina ryose rifite imbaraga ryanesheje. Amen. Imana ishimwe cyane kandi Imana ibagirire neza. Rero tugiye gusoma ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Samweli wa mbere, ibice 3. Ni amagambo dusanzwe tuzi, ni amagambo duhora dusoma, ariko uyu munsi nayahaye intego ivuga ngo itara ry'Imana ryongere ryake ku buzima bwawe. Rero titira amagambo avuga ngo Imana ihishurira Samweli ibizaba ku nzu ya Eli. Imana ihishurira Samweli ibizaba ku nzu ya Eli. Dore ku murongo wa mbere avuga ngo uwo mwana Samweli yakoreraga Uwiteka imbere ya Eli, kandi muri iyo minsi ijambo ry'Imana ryari ingume, nta kwerekwa kwari kweruye. Icyo gihe Eli yari atangiye guhuma atakibona. Bukeye mu maryama ajya ku buriri bwe, itara ry'Imana ryari ritarazima. Haleluya. Ndarisubiramo ijambo. Itara ry'Imana ryari ritarazima, kandi Samweli yari aryamye mu rusengero rw'Uwiteka, aho isanduku y'Imana iba. Maze Uwiteka ahamagara Samweli, nawe ati karame. Arirukanka asanga Eli, ati nditabye kuko umpamagaye. Eli ati singuhamagaye, subira kuryama. Nuko asubira kuryama. Uwiteka yongera guhamagara Samweli, arabaduka asanga Eli, avuga ati nditabye kuko umpamagaye. Aramusubiza ati mwana wanjye, singuhamagaye, subira kuryama. Ariko Samweli yari ataramenya Uwiteka, kandi atarahishurirwa n'ijambo rye. Haleluya. Yari ataramenya Uwiteka kandi atarishurirwa n'ijambo rye. Uwiteka ahamagara Samweli ubwa gatatu, arabaduka asanga Eli, ati nditabye kuko umpamagaye. Maze Eli amenya ko Uwiteka uhamagaye, amenya ko Uwiteka ari we uhamagaye uwo mwana. Niko kumubwira Samweli ati genda subira kuryama, niyongera kuguhamagara umusubize ati Uwiteka avuga kuko umugaragu wawe nteze amatwi. Nuko Samweli asubira kuryama aho yari ari. Maze Uwiteka araza ahagarara aho, aramuhamagara nk'ubwa mbere ati Samweli, Samweli. Nawe ati umbwire, nuko umugaragu wawe nteze amatwi. Nuko Uwiteka abwira Samweli ati dore nzakora ikintu muri Isirayeli, uzacyumva wese amatwi azacura injereri. Uwo munsi nzasohoreza Eli ibyo navuze ku nzu ye byose, uhereye mu itangira ryabyo ukageza mu iherezo ryabyo. Imana ibahe umugisha, kandi twese Imana itugirire neza cyane. Rero nongere mbibutse ko terime y'uyu munsi ari ukuganira, cyangwa se teme y'ijambo ni ukuganira ku ijambo rifite intego ivuga ngo itara ry'Imana ryongere ryake ku buzima bwacu. Mwa bantu b'Imana mwe, aya magambo dusomye atubwira abantu babirimo hano ngaha, ni batatu. Abantu ni babiri, ko harimo n'Imana.
Bibiliya itubwiye umuntu witwa Samweli, yongera kutubwira umugabo w'umutambyi w'umusaza mukuru witwaga Eli, yongera kutubwira ku muntu cyangwa se yongera kutubwira ijwi ry'Imana ukuntu rijya riza ku bantu. Bibiliya iravuga ngo yaje mube abe ntibamumenya. Buriya biragoye cyane kugira ngo umuntu aze mube ntibamumenye. Hano muri Yesaya igice cya mbere haravuga ngo ifarashi, indogobe, inka, itungo, ihene bimenya shebuja, ariko umuntu naremye we ntabwo ajya amenya. Nicyo kintu kibabaza Imana. Kugira ngo itungo rimenye nyiraryo, n'imbwa ubwayo imenya shebuja, imbwa ikamenya uko igomba kumwitwaraho, ariko ngo umuntu naremye ntajya amenya ko njyewe Uwiteka, ntajya nsobanukirwa, ntajya amenya imikorere yanjye. Ariko uyu munsi tujuranyije ijambo rivuga ngo itara ry'Uwiteka ryanjye riri kwakira. Uyu mwaka twose turimo ntabwo dusenga imyaka, ahubwo n'indi myaka yose tuzamara ntabwo tuyizi. Ejo hazaza ntabwo tuhazi. Muri iyi minsi impfu ziri kuba nyinshi cyane. Rero niyo mpamvu bivuga ngo niba urupfu rutinze, niba Yesu atinze urupfu ntirutinze, urupfu rurihuta. Kandi Bibiliya iravuga ngo iminsi irashira, kandi uko ishira niko benshi bapfa. Gerageza uburyo itara ry'Imana ryaka, nirimara kwaka muri wowe, ubuntu bw'Imana buzongera busakare mu mutima wawe, maze Imana isohoze umugambi wayo ku buzima bwawe. Uyu Samweli bitubwira ko yari akiri umwana itaramenya ijwi ry'Imana. Birashoboka ko nawe umaze imyaka myinshi uba mu rusengero, uba mu nzu y'Imana, ariko utaramenya ijwi ry'Imana. Ariko uyu munsi wumva ijwi ry'Imana, kuko uyu Samweli yumvishe ijwi ry'Imana mu gihe atarazi uko Imana ivuga. Ntabwo arazi uko Imana ikora. Niyo mpamvu ari umuririmbyi yavuze ngo abantu benshi ntibazi uko Imana ivuga, ntibazi uko Imana ikora. Ariko icyampa ukayimenya, cyangwa ukayimenya ukumva ijwi ry'Imana uyu munsi riguhamagara, rigushishikariza kugira ibyo ureka no kugira ibyo uvamo, rikwereka ko inzu urimo atari nziza. Ubundi itara ry'Imana ni umwuka wera, ni umwuka wera. Hano mu Byakozwe n'Intumwa igice cya mbere umurongo wa 8 aravuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira. Icyakora muzahabwa imbaraga itara ry'Imana niribamanukira, rikabamurikira, rikababera umucyo, aho muzaba abagabo nyabagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudaya hose kugeza ku mpera z'isi. Aho hose muzahagera muvuga ineza y'Imana no gukora kw'Imana, Imana yabwa icyubahiro. Rero itara ry'Imana ryongere ryaka. Uyu Samweli biratubwira ngo ni umwana wavutse mu gihe cy'amasezerano y'Imana. Imana yari yaramuvuzeho kera nyina ataramusama. Ibwira Hana ko azasama umwana, kandi uwo mwana azaba ari umwana w'umuhungu. Noneho ngo Hana yahoraga afite ikibazo cy'ubugumba cyo kutabyara, agahora asenga Imana n'umubabaro. Noneho ngo igihe kimwe aza kubwira Imana ngo numva umwana w'umuhungu nzamugutura, abe mu nzu yawe, ajya gukorera iminsi yose. Rwose iwanjye ntabwo nzahamukenera, ahubwo azaba mu nzu yawe. Muri iyi minsi Imana ifitanye ikibazo n'abantu bayo, bahiga ibintu bamara kubigiramo ntibabikore. Ibibazo bituma wemera ikintu ukemera kugikora, wamara kuva mu kibazo ntugikore. Ariko hano mu gice cyaho cya mbere umurongo wa 27, mwumve se ukuntu byabigenjeje. Igice cya mbere umurongo wa 27 avuga ngo wumve se ukuntu byagenze. Aravuze ngo uyu mwana niwe nasabye, kandi Uwiteka yampaye icyo namusabye. Nicyo gituma mutuye Uwiteka, azaba uwo watuwe Uwiteka iminsi yose yo kubaho kwe. Nuko asengera Uwiteka aho ngaho. Ni ukuvuga ngo aha Hana yari ajyanye umwana ku musozi, yaramujyanye aha ngaha mu nzu y'Imana. Avuga ngo Imana yampaye icyo nayisabye. Icyo nayisabye nicyo yampaye. None nanjye nari narayibwiye ngo numva umwana nzamugutura abe mu nzu yawe iminsi yose, ntabwo nzamutuma ibi n'ibi, ntabwo nzamukoresha ibi n'ibi. Azayoborwa n'Imana, azaba umwana w'Imana. Noneho uyu Samweli yaravutse. Noneho ngo umwana akimara kugira ubwenge, umwana akimara gukura, umwana akimara kuza ari akantu atangiye gusobanukirwa, aramuzana mu nzu y'Imana, amuzana umutambyi Eli, avuga ngo dore umwana ndamuzanye abe mu nzu y'Uwiteka. Noneho ahangaha Uwiteka yabonekeye Samweli, hari mu nzu y'Uwiteka. Ntabwo Samweli yabaga iwabo, yari yaravuye yarajyanywe aho Imana yamushize.
uyu munsi nawe utegetswe kuva iriya ukaza aho Imana igushaka, niho uzahurira n'itara ry'Imana, niho uzahurira n'umwuka wera. Igihe ukibarizwa iriya mu banyamahanga, igihe ukibarizwa mu bibi, ntabwo itara ry'Imana rizakumurikira, nta nubwo uzaribona, ariko nuvayo ukajya aho Imana igushaka, itara ry'Imana rizakumurikira kandi rizabana nawe. Haleluya! Iri tara ni umwuka wera. Ngo noneho ngo iki gihe ngo Imana ihamagaye Samweli, ngo cyari igihe kigoye cyane. Bibiliya iratubwira ngo guhanura kwari kwarahagaze, ibintu by'ijambo ry'Imana ryari ingume, ijambo rimena imitima ryari ingume. Imana ihamagara Samweli mu gihe kigoye, nta kwerekwa, nta guhanura, nta kumva ijambo ry'Imana. Imana imuhamagara mu gihe kigoye. Uyu Eli yari ageze mu gihe cy'izabukuru, yari ashaje. Ndababwiza ukuri, umuntu uri gukizwa uyu munsi wa none muri iki kinyejana cy'uyu munsi, nawe ameze nk'uri gukizirizwa muri kiriya gihe cya Samweli, kuko turi mu gihe guhura n'ubuhanuzi cyangwa se guhura n'umwuka w'Imana bigoye, turi mu gihe guhura n'umwuka wera bigoye, turi mu gihe ijambo ry'Imana kuryumva abantu by'umwimerere bigoye. Muri iyi minsi inyigisho ahantu hose n'izijyanye n'amafaranga, dushaka amafaranga, tugiye kubaka inyubako, tugiye gukora ibi n'ibi, ibikorwa ibi n'ibi, ni bwitange gusa. Ntabwo rya jambo rimwe rituma umutima w'umuntu urekura, ntabwo rikiza. Ni ijambo ritwigisha uburyo ki umuntu yatanga ibye, ni ijambo ritwigisha uburyo ki umuntu yakira indwara ye. Ariko ahangaha tuvugana ijambo ry'Imana ubu ni ingume muri kino gihe. Umuntu wese arakorera Imana kubw'inyungu ze. Amatorero menshi asigaye akorera Imana kubw'inyungu zayo. Ntabwo gukizwa rero muri iki gihe ntabwo bicyoroshye, nabyo bimeze nka cya gihe cya Samweli, nabyo ni ingume. Ariko nubwo biri ingume, itara ry'Imana riracyaka, haracyari ibihumbi 7 bitarapfukamira Bayali. Itara ry'Imana ryo ryarakaga, ryari ritarazima. Uyu munsi wa none ngwino ukizwe, kuko itara ry'Imana ntabwo rirazima. Kandi gukizwa nabi bitera umwaku. Imana iduhe gukizwa neza, iduhe kuba ibyaremwe bishya. Samweli rero akizwa muri icyo gihe, ari kwibaza, si ubu ngubu ko nabonye njya mu rusengero umva ibintu byose bavuga, nta hantu nisanga. Mbere bajyaga batwigisha ukiga ijambo ry'Imana rikakumena umutima, bavuga ngo ninde muntu watsinzwe n'ijambo, aze tumusengere ushaka gukira Yesu umwami n'umukiza. Abantu bakaza ari benshi, bakakira agakiza, bagahita bahaguruka pe bagakorera Imana. Ariko muri iyi minsi ijambo ry'Imana naryo ni ingume. Tugiye gusenga Imana, ariko ubwo tugiye gusenga Imana hari itara ry'Imana ricyaka, ntabwo itara ry'Imana rirazima. Ku buzima bwawe itara ry'Imana riracyaka, ubuzima buracyari imbere yawe. Imana iteze amaboko, iragutegereje ngo uze ikwakire. Kandi reka nkwibutse yuko Imana igukunda, Imana igufite umugambi mwiza, Imana izakugirira neza. Uyu munsi ngwino kwa Yesu. Uyu Samweli yaje kwa Yesu, ava iyo ngiyo, aba nka Aburahamu. Aburahamu Imana amubwiye ngo uva kwa Sotera. Usibye ko Samweli wari avuye mu rugo rw'abatambyi, mu rugo rw'abakozi b'Imana, kuko hano ari umunyamasengesho cyane, kandi uyu mwana yari yaramusengeye. Ese ujya wibuka gufata umwanya usenga? Ese ujya usengera abana Imana yaguhaye? Ese nawe itaraguha ujya ubereka Imana? Haleluya! Hano muri Yesaya 54 haravuga ngo agura imbago zawe, wa nkomba witabyara, itere hejuru wishime, nurangiza we n'inyegamo uzisunike, wegere utegura ibyuma by'abana, utegura amashuri yabo, utegura buri kintu cyose. Wizere, muri uku kwizera Imana izazikora. Hana yizeye muri iryo jambo riri muri Yesaya 54. Atangira gusengera umwana we ataramubona, atangira kumwatura wo gukorera Imana ataranasama n'iyo nda, atangira kumwaturaho uburyo azaba mu nzu y'Imana. Ibyo byose bitaraba, uyu munsi itara ry'Imana ryongere ryaka. Haleluya! Itara ry'Imana ryongere ryaka. Iri tara rero ni umwuka wera. Ngiri tara ryageze kuri Samweli, ngo ijwi ry'Imana ryaje risura Samweli. Iyo wamaze kuva iriya ukaza mu nzu y'Imana, hari ijwi rikubwira amagambo y'uburyo ugomba kugenda n'uburyo ugomba kwitwara. Babana bavuga ngo ntabwo Imana ikivuga, banza abantu bose baravangirwa, nta muntu ukiri umwuka w'Imana. No, itara ry'Imana riracyaka. Hari abantu itara ry'Imana ricyakira, hari abantu bakibona itara ry'Imana. Duhaye Imana yacu icyubahiro. Itara ry'Imana riracyaka, itara ry'Imana riracyaka, itara ry'Imana riracyaka.
wowe wibazaga se umuntu yakizwa? Hari n'abantu twabaye amasubyo atuma abandi badakizwa. Kugira ngo ngizwe nka runaka nabireka, wireba kuri runaka kuko runaka si we uzaguha ijuru, ijuru n'Imana izariguha. Haleluya. Rero itara ry'Imana riracyaka. Niba runaka araguhemukiye ntabwo ari abantu bose, harimo abantu bakiri nk'umuntu n'umwuka w'Imana. Ngwino kwa Yesu, itara ry'Imana riracyaka, kandi Bibiliya iravuga ngo usiganirwa aho Yesu ari yicaye amutegereje. Samweli yaje mu nzu y'Imana abamo, igihe kiragera, kandi ngo ijambo ry'Imana ryari ingome. Umuntu uri gukizwa muri iki gihe cya none akamara amaza. Uzi ko abantu basigaye bava muri korali kubera imisanzu yabaye myinshi, ngo amanifomo, ibiterane n'ibindi, ibyo bigatuma umuntu ava muri korali n'ibindi, kubera ko ni ibibazo, kandi ikintu cyose ni amafaranga. Ejo naramubajije, si umuntu udafite amafaranga ntazongera kuririmba? Umuntu udafite ubutunzi ntabwo azongera gukorera Imana? Umuntu adafite amashuri ntabwo azajya mu nzu y'Imana asabe kuba yasengerwa bitewe n'umuhamagaro umurimo ngo byemere? Ariko itara ry'Imana riracyaka. Itara ry'Imana riracyaka. Itara ry'Imana riracyaka. Mwene data, wigomeza gushidikanya. Umuririmbyi yavuze ngo sinahora mbaririza iby'urugendo rwanjye, ngo mpore mbaririza ngo ese mbaririza cyangwa se ngo shidikanye kugukurikira. Oya, nta mpamvu zo kugumya ubaza mu rugendo, ubaza. Ngwino ubaza Imana. Urambaza njye ndagufasha iki? Ndakwereka aho unyura, cyangwa ndakwereka aho unyura. Aho ngaho akweretse unyura wenda hakugore, akuremerera, akubangamire, ariko yoboza Imana inzira, kuko itara ry'Imana riracyaka, kandi usiganirwa aho Yesu ari yicaye amutegereje. Rero tujye gusengana Imana. Itara ry'Imana riracyaka. Inshuti yanjye, itara ry'Imana riracyaka. Umwuka w'Imana uracyariho. Ijambo ry'Imana riracyariho. Abatambyi bari mu mwuka w'Imana baracyahari. Korali zicuze umwuka wera ziracyahari. Abahanuzi bari n'imbaraga z'Imana baracyahari. Nubwo byabaye agatogo, ariko hari 7,000 bitarapfukamira Bayali. Hari itara ry'Imana ricyaka. Ngwino itara ry'Imana rikumurikire. Umaze igihe kinini urorongotana. Wenda waravuye no mu rusengero, ntabwo uzasubira mu rusengero bitewe n'ibikomere ahuriyemo nabyo, ariko itara ry'Imana riracyaka. Ngwino numara kugera mu nzu y'Imana, ngo Samweli yahise aza aho Imana ishaka, aza kuba mu nzu y'Imana. Akarara hariya, Samweli akarara ahangaha. Samweli ngo ijwi ry'Imana ryamugezeho, avuga ngo Samweli ajya kubyutsa sekuru umutambyi Eli. Aravuga ati databuja ndakwitabye. Avuga ngo njye ntabwo nguhamagaye, subira kuryama. Ijwi ry'Imana riri kugeraho, nubwo utarimenya bizarangira usobanukiwe icyo Imana igushakaho. Imana igushakira gusobanura. Ubundi ninde muntu Imana yashatse kuvugana nawe ujye ufata igifatika ntamenye ibyimushakira? Imana nigushaka izagusobanura n'ikigushakira. Imana nigushaka izakubwira n'ikigushakaho. Imana niba igushaka kuyikora izakubwira n'umurimo ishaka kuyikorera. Kabone n'ubwo uyu munsi utabikubwira gusobanura uwo ariwo, ariko nutindana neza izaguha amakuru y'icyo ugomba gukora kugira ngo ubahe Imana ishaka. Itara ry'Imana riracyaka. Itara ry'Imana riracyaka ku buzima bwawe. Bwa kabiri yongeraho amagambo, Samweli aritaba asanga Eli. Eli aravuga ati karame muhungu wanjye, ndakwitabye, subira kuryama singuhamagaye. Bwa gatatu nihuse rirongera, Samweli aritaba asanga Eli. Eli rero we yari umuntu ukuze mu mwuka, yari umutambyi. Yahise avuga ati menye neza ko uyu muntu nta wundi muntu uri kumuhamagara, nta rindi jwi, uyu ni umwana w'Imana. Iri ni ijwi ry'Imana, iri ni ijwi ry'umwana w'Imana, niryo riri kumuhamagara. Arangije Eli ikintu yakoze nta kindi. Haleluya. Yambwiye ngo genda niryongera kuguhamagara. Mwene data, nanjye ndakubwira ngo iri jwi riri kukubyiga mu mutima, rikubwira gukizwa, rikubwira guhinduka, rikubwira kugira ibyo uvamo ukagira n'ibindi ujyamo. Niryongera kukubwira, rikongera kuguhamagara, uryitabe, ubivuga ati karame data buja, umugaragu wawe, umuja wawe ndi imbere yawe. Hanyuma utega amatwi wumve icyo Imana ikubwira. Numara kwemerera ijwi ry'Imana ibyo riri kuguhamagara ukacyumvira,
Imana izakubwira ibyo igushakaho, Imana izakubwira umuhamagaro wawe, Imana izakubwira ikigukeneyeho. Iki gihe ngo ijambo ry'Imana ryari riri ingume, ariko itara ry'Imana ryari ricyaka. Uyu munsi nubwo kubona ijambo ry'ukuri ari ingume, kubona ijambo rikiza umurwayi agahaguruka akagenda ni ingume, kubona ijambo rikiza umutima wamenaguwe n'ibyaha ni ingume, kubona ijambo rikukiza rikagukiza ibikomere byo mu mitima ubu tuvugana ni ingume, ariko itara ry'Imana riracyaka. Ijambo ry'Imana ryari ingume, ubuhanuzi butavangiye bwari ingume, ibintu byose amayerekwa mu nzozi, abantu bari baravangiye mu nzozi, ibintu byose ari ibintu by'ibihwagari biri aho, ariko itara ry'Imana ryo ntabwo ryigeze rizima. Ntabwo itara ry'Imana rijya rizima. Naho haza ubukene bwinshi itara ry'Imana ntirizima, naho haza amakuba menshi ntabwo itara ry'Imana rizima, naho haza intambara nyinshi abantu bagapfa bagashira, itara ry'Imana rigomya ryaka. Nta kintu na kimwe kijya kizimya itara ry'Imana. Mwene data, Yesu ari kuguhamagara kugaruke, wongere umva ijwi rye, umva icyo umwuka agushakaho, hanyuma ukigendereho. Ntabwo ndi umuhanga mu ijambo ry'Imana, nta nubwo ndi ishomoke, nta nubwo nzi kuvuga, ariko bike wumvamo, wumve ko itara ry'Imana ricyaka ku buzima bwawe, ntabwo rirazima. Dore Yesu yicaye agutegereje ngo uze akwakire. Birashoboka ko umaze igihe kinini usenga ukumva ntibiri kujyamo neza, birashoboka ko umaze igihe usenga ukumva ntabwo isengesho ryari riri kurenga parafo, ukumva umeze nk'uri mu gicu cyangwa se nk'umuntu uri munsi y'ingunguru, ariko umva ijwi ry'Imana riguhamagaye uyu munsi. Ongera ugaruke ku Mana, uze aho Imana ishaka kuba. Nuhagera ibyo udasobanukiwe, Imana izabigusobanurira. Nongere nkwibutse ko utagomba gukizwa urebye ku muntu runaka, ntabwo ugomba guhinduka ungendewe cyangwa ugendeye no kuri runaka. Kizwa ku giti cyawe, kuko nureba ku muntu uzasigara, nugendera ku muntu uzagwa mu nzira, ariko nugenda ukurikiye itara ry'Imana riri kukuyobora, Imana izakugeza aho ishaka ko wowe ugera. Itara ry'Imana riracyaka. Nshuti yanjye, itara ry'Imana riracyaka. Uwo munsi Samweli yumvise ijwi ry'Imana, Imana yangije amubwira ati umva uko mvuganye nawe, ugende umbwirire umutambyi Eli ngo nzakora ikintu gishya muri Isirayeli, abazacyumva bose amatwi yabo azacura injereri, kandi uwo munsi nzasoreza Eli ibyo navuze ku nzu ye byose. Uyu Eli yari ari mu gihe gikomeye. Eli abana bari basigaye ari ibirara kandi baba mu ihema. Haleluya! Iri jambo riragoye, reka ndibabwire. Muri Samweli wa mbere ibice 22 umurongo waho, muri Samweli wa mbere igice cya mbere umurongo wa 22, igice ni cya mbere umurongo 22, ngo Eli acyaha abahungu be. Niho dushoreje. Wumve Eli uburyo Imana yavuganye nawe. Ushobora kuba ufite abana barakunaniye ari ibirara, ariko nubumva ijwi ry'Imana bazahinduka, kuko Imana iri mu ruhande rwabo. Ngo icyo gihe Eli yari ageze mu zabukuru, yumva ibyo abahungu be bakoreraga Abayisiraheli bose, kandi nuko bagasambana n'abagore bagakora ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Arababaza ati, ni iki gituma mukora bene ibyo? Kuko njya numva abantu bose bambwira ingeso zanyu mbi. Reka abana banjye, ibyo numva bavuga si byiza, muracumura ubwoko bw'Uwiteka. Uyu rero ari umutambyi Imana yavuganye nawe mu gihe gikomeye, muri cya gihe cy'ubuhenebere, muri cya gihe cy'ibibazo byo kumva ijambo ry'Imana ry'ingume. Abana ba Eli babaga mu ihema ry'ibonaniro. Mu ihema ry'ibonaniro rero ni mu rusengero, babaga mu nzu y'Imana. Barasambanaga umuntu wese akaba abizi, baribaga umuntu wese akaba abizi. Eli yari afite agahinda ko mu mutima k'abana be. Nusenga ukagendana n'Imana mu mwanya wawe ugakiranuka, Imana izasanga abana bawe, izasanga umuryango wawe, wowe utaniriwe ugenda. Eli yaravuze, yarasaraye. Eli yavugaga buri munsi, mw'abana mwe mwaretse uburaya, mwaretse ubujura, mwaretse ubusinzi, mw'abana mwaretse ibi n'ibi. Ariko igihe kiragera nawe amanika amaboko, aravuga ngo reka nigire mu nzu y'Imana niturize, ubwo Imana izakora ibyo ugomba gukora. Ariko itara ry'Imana ryari ricyaka, kugira ngo amena.
itara ry'Imana ryari ricyaka. Nubwo abana bawe bakunanira, nubwo imiryango yakunanira, nubwo umugabo yakunanira, nubwo umugore yakunanira, nubwo umuryango wakunanira, nubwo inshuti zakunanira, itara ry'Imana riracyaka. Iri tara ry'Imana rero nicyo gihe Imana yabwiye Eli, Samweli tugende umbwirire Eli, nzakora ikintu gishya kandi uwo munsi nzasohoza ibyo navuze ku nzu ya Eli. Eli Imana yari yaravuganye nawe ko izamugirira neza. Eli Imana yari yaravuganye nawe ko izamuha umugisha. Eli Imana yaravuganye nawe ko izagura imbago ze. Ariko yari ashaje atabonye ubwiza bw'Imana. Yari ashaje atarabona ibyo byose. Ariko Imana avuga ati umumbwirire ngo ntabwo azava mu mubiri. Ndashoje ibyo navuganye nawe. Umumbwirire ngo nzakora n'ikintu gishya. Bari abana bari bazi ko ari ibimayibobo, bari abana bari bazi ko ari ibisinzi, bari abana bari bazi ko ari ibiraya. Ngiye kubakoraho. Icyo ni ikintu cyiza ngiye gukora. Imana igindura umutima. Ba mu mwanya Imana ishaka. Imana izakora ibyo igihe utagishoboye no gusenga, utagishoboye no kubibyatura mu magambo, Imana izabikora. Icyo ishaka ni uko wumva ijwi ryayo rikakuyobora, ukabaho Imana ishaka kandi ukagendana nayo neza. Rero Imana ibahe umugisha, ndabakunda cyane kandi amahoro y'Imana abane namwe no gufashwa n'Umwuka Wera. Itara ry'Imana rikomeze ryake, itara ry'Imana rikomeze ryake. Nongere mvuge ngo itara ry'Imana rikomeze ryake muri wowe. Igicaniro cy'Imana ntikikazime, amahoro y'Imana ntakavuye muri wowe, ubuntu bw'Imana bujye buhora muri wowe, gufashwa n'Umwuka Wera bijye bihora muri wowe, guhinduka everyday bijye bihora muri wowe, kuba icyaremwe gishya buri munsi bijye bihora muri wowe. Nunacumura uce bugufi imbere y'Imana, uyereke Imana intege nkeya zawe, uyereke aho wacumuye. Ariko uyu munsi umva ijwi rikubwiye ngo ngwino aho Imana ishaka, va mu byaha, garuka mu nzu yayo, wikongera kureba ku bantu, wikongera avuga ngo abantu barancumuje, kuko nawe hari abo wacumuje. Twese turi munsi dufashe igihe mu ntambara, ntabwo turi bamarayika, nta nubwo twavuye mu isi turacyayirimo. Niyo mpamvu tugomba kwirengagiza ibiduca intege, ibiturwanya, hanyuma tukagumya dusanganira itara ry'Imana. Ijambo ry'Imana riracyariho, ubuhanuzi bw'Uwiteka buracyariho, gusurwa n'Uwiteka biracyariho. Nubwo umunsi ibyo byose byabaye ingume, ariko humura, itara ry'Imana riracyaka ku buzima bwawe. Uyu munsi rero itara ry'Imana ryongere ryake, rigukize uburwayi, rikwishyurira amadeni, riguha aho kuba, rikwambike, riguha akazi, rikurenganure. Itara ry'Imana rigukure mu nzu y'imbohe, itara ry'Imana rigukure mu kazitiro k'abadayimoni, itara ry'Imana rikwicazanye n'ibikomangoma. Imana ibahe umugisha kandi ndabakunda. Amazina yanjye ni Byiringiro nk'uko mumenyereye, nkaba nkunda gukoresha cyane yitwa Umuzazi TV. Rero wowe wakumva ufashijwe n'aya magambo, wakora subscribe kugira ngo n'ikindi gihe dusohoye ijambo ugahita uribona ukarikurikirana, kandi wanasharinga ibiganiro dukora by'iyobokamana ukabishyira mu groupe yawe, kuri channel yawe runaka, n'ahandi hose, cyangwa se no ku zindi mbuga nkoranyambaga na Facebook cyangwa se n'ahandi. Imana ibahe umugisha kandi ihaze kwifuza ku mitima yanyu none n'iteka ryose. Amen. Mana y'agakiza kacu, uri Imana ivuga bikaba, tugushimiye ijambo ryawe ryiza ritugezeho muri kano kanya. Itara ryacu ryari ryarazimye, ariko itara ryawe ryari ricyaka. Twebwe amatara yacu yabaye umwijima ndetse yuzuye umurayi mwinshi, ariko itara ryawe ntabwo ryigeze ryandura. Uko wari ejo niko uyu munsi ukiri, ntabwo ujya usaza, ntuhinduka, ntiwitwaza akabando. Uri Imana uhora wera. Gushimiye umugambi wawe mwiza, gushima umurariko wawe mwiza. Ngaho uyu munsi ni umunsi udasanzwe, ni umunsi w'umunezero. Abantu bose bumvishe ijambo ryawe, rigira aho ribakura, rigira aho ribageza. Hari abavandimwe bari barazimye amatara yabo, hari abavandimwe Umwuka Wera yari yaravuyeho, hari abavandimwe bafite abana babaye nk'aba Eli, ariko uyu munsi ijambo ryawe niribakoreho. Ndasenze ngo ubohore imitima y'abantu bawe bumvishe iri jambo. Bari baboshye, bari bari mu maboko y'umwijima, bari batazi inzira barimo. Hari abari baravuye mu rugendo, hari abari baravuye mu nzira, hari abari baratendebutse, hari abari bareguye, hari abari batacyumva ijambo ryawe, hari abari baracitse mu nzu yawe. Ariko uyu munsi ijambo ryawe ribakoreho, ryongere bereka ko bagomba kuba bari, maze bahagarara aho ubashaka, maze bagutegereze babe nk'abakuki, mu izina rya Yesu. Nsengeye abarwayi, nsengeye afite amadeni, nsengeye inyatsi ku bantu bawe uzibakureho. Nsengeye Mwami Imana ababuze uko babigenza, abadafite shinge na rugero, abo bose ubagirire neza, wagure imbago zabo.
ngaho rero haza kwifuza ku mitima y'ubwoko bwawe, hanyuma ubugirire neza. Ngaho rero ngushimiye ko wabanye nanjye mu ijambo ryawe, ngushimiye ko kandi ugiye kuriherekeza neza umuntu wese ugiye kuryumva, rikagira aho rimukura, rikagira n'aho rimugeza. Icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu, amen. Rero amahoro Imana itanga aruta ayo umuntu wese yakibwira, arinde imitima yanyu, arinde ubugingo bwanyu, none n'iteka ryose, amen. Itara ry'Imana rero rigomeze ryake ku buzima bwanyu, none n'iteka ryose, amen.